Ese koko ibi ni bya bindi bajya bavuga ngo urugo rubirurutwa na gereza. Urumva ari ibintu birenze kuba nafashe amafaranga yawe nayakoresha. Barakubyaye cyangwa umurenga? Sibyo mbaza uno mugabo. Ngiye barambyaye ngo njye ndera abashiki be na ba nyina bagize ibirwara bitandukanye. Muryango w'abatindi batajya babura ibibazo. Ese kuba umugore akurusha amafaranga bisobanuye ko asuzugura umuryango wawe? Umukazana yasuzuguye nyirabukwe none muviremo gupfa, ariko umusore yabuze amahitamo. Intimba sirures. Rero Iva, ndi gushaka miliyoni 25. Genda ayo mafaranga yose Bofra yifuza. Genda uyafate uyamuhe. Agenda avuze nyine. Ha Soni, uraje mu muryango bigize akaha kajya he? Nta muntu uvuga, nta muntu ukoma. Nta muntu ukimenyera, wamburuburu. Ni filime nziza cyane irimo abastari bano mu Rwanda ndetse n'abadiaspora. Iyi filime izagica kuri Begin TV kuva ku wa mbere, ku wa gatatu ndetse no ku wa gatanu. Mwicikwa ni muze tuyitangiranye kukira ryoshye sana. Ngirango uko ibintu bimeze ntekereza ko wabisobanuriye kandi nanjye abantu ntabwo barabasha kumvumbura. Sinabikubwiye se ngo ntabwo barabasha kumvumbura. Bazi ko Domina kakuze ndi umusazi wa burundu wa burundu. Nanjye ndijijisha. Hanyuma ikindi ndashaka ko umpereza ya flash wambwiye ko ufite. Ndashaka guhangana n'iriya mbwa ngo nibirasa. Nkamwereka ko Domina ntize amashuri angana nayo. Ashobora kuba yarize za kaminuza. Ariko njyewe mfite umutima nama n'ubwenge bwanjye, Imana yihere. Mpereza nkwereka. Uretse gataha. Ari gupfa kuyiguhereza gusa se? Urabizi ariko njyewe nta kibazo cy'amafaranga afite. Jewe. Ariko buriya rero hari akantu utazi. Nayo kayiguhaye. Nk'uko turi kugambanira birasa. Wowe mbwiwe n'icyo kutangambanira. None se uburi mu kaga n'indi hagati yanjye nawe, ku buryo nakora ibintu bingiraho ingaruka. Jyewe ndagira ngo ibi bintu Domina, ariko uyu mugabo ntabwo uribuka neza. Uretse ndabikubwira, uribuka neza kwidira ni wowe wayinshyizemo. Twumvikane. None se uyu mugabo uramwizeye sana? Ndamwizeye. Good. Ugire wasi. Buriya ibintu byose tubiziranye. Mba mbabwire. Nindamuka nkize uru rugamba ndimo kurwana. Fefe rero reka ngiye mubwize ukuri. Ikizi? Mbabarira ibintu by'amagambo ufite hano muri uyu mudugudu ubigabanye. Kuko utabigabanyije. Sinzi aho byazaherera. Amagambo njewe Fefe? Amagambo nyamagambo si cango, wenda ni ibintu by'imiyaga. Mbese urumva mvuze iki? Urumva mvuze iki? Ga magambo gabagore bagendaga baravuga nanjurande bagukambana amagambo si? Urafefereka kwigira ikigoryi sibyo? Ibintu ndi kukubwira urimo urabyumva. Mbabarira ugabanye ibintu byo kugenda uvuga ivuzi. Mbabarira ubihagarike. Ariko hirwa wenda iby'amagambo byo tutaranabigeraho urabizi rwose. Ntabwo ngiraga amagambo. Yewe uri n'umuhungu mwiza pe. Iyo nza kuba wenda ndi n'agakobwa ntabwo wari kuzancika pe. Rwose pe. Ariko iby'amagambo go ndagusezeranya ko nta magambo ngiraga. Noneho kugira ngo nguhe n'ikimenyetso, nje nkundaga ibintu bifite ibikorwa. Uzi ko navutse nkamara amezi 5 rwose ntaravuga dada. Mba Fifi, mba mubwire sibyo? Ngiye buriya nta nubwo nakundana n'umukobwa ugira amagambo. Kandi nkubwiye ko namaze amezi 5 ntarabasha kuvuga. Ibyo ngibyo birakureba, ubwo nyine n'ubumuga wari ufite sibyo? Umva ikintu nshaka kukubwira. Mbese ubwo amagambo ntavukanye gavuye? Fifi, wambabariye koko, wambabariye. Nguteze amatwi uri mwiza, sinareka kukumva gute. Mva mubwire, buriya kugira amagambo menshi ariko yubaka ni byiza, ariko uwo amagambo yawe ni menshi ariko arasenya. Koko si? Reba, kugira ngo uze ubwire mama ngo papa ngo byagenze gutya ngo yateye inda ngo gutya na gutya, ujye wirirwa uze ubitsindagira mama, ubimutsindagiramo.
uziko buriya mama rarada sinziri uziko mama mu mutwe usiga yumurya si ntago mama kimeze neza kubera wowe ako bituze ko yateye inda ntago bizi so ntago banaga kuri amwana afite amatwi nkagawe yara yiteye ndabizi kandi ntariko nta nubwo navuga ngo ndabizi ko isura nabizi nawe ntago mbyizeye simbyizeye niyo byaba aribyo ntago ntavuga mba kuza imbere ya mama ngo uyimutsindagiremo ejo ngiye rugari ku uyimutsindagiremo kandi niyo papa yaba yarakoze ikintu nkakiriya sibyo ntago ubugomba kuza umeze nk'umuntu usenye ugafata imitungo yose yanditse kuri birasa ukamukura ziri amapuro mu maboko ukazizana mu rugo ya Domi inzu birasa tuyemo kirangura yese ndabise nzayiguha uri kumwe n'uyu mugabo umugabane muringanize bizabe hanyuma zakurisha ubwishingizi ya miliyoni ijana uhese mu byaye mwiza ubwishingizi ni ubuhe kugira ngo uri kumbwira reka nkubwije sije uri mu kaga reka nanjye ndi mu kaga ubuzi ko mfashwe njyewe n'umuntu wo gufata ibyangombwa mukabizana mukabishyira mu buko ya Domini koko nzahita mbasinyira tujye no kwa noteri inje nyibahi ibya flash byo ndabifite nta muri wese ku buryo niyo bayividura amubwira ngo amaze kunyizera uziko najyanye n'uyu mugabo Roger wundi yitwa Roger twarajyanye yitwa police ibindi ntago mbikubwira ni akazi kanjye urabyumva neza icyo nzi cyo nzi ko turi kumwe kandi nzi ko utangambana kwanza njyewe ndabona ndamana muri gutinza ibintu ntago muri kugwisha ku ntego neza kuko tuba dushaka gukora ibintu bikava mu nzira ikintu cy'ambere nkuko ngo yabinsobanuye yine nkuko tubizera nta nubwo ari ngombwa ngo umuntu abisubiremo icyo tugomba gukora turakizi naho tugeze turahazi ahubwo ikibura ni iki kugira ngo ibyo bintu byose bive mu nzira icy'ambere uyu ngo afite flash iriho ibyo bimenyetso bifatika ikibazo cy'imbogamizi kindi gisigaye ni ukubona kopi y'ibisigaye mu uriya mugabo asigaranye biragenda ute kugira biboneke nino dukemura ibintu by'ibimenyetso byose bigera kubera ko birasa yizeye avoka avoka aramubwira ati izo flash zose zime nzikubikire hatazagira umuntu usigaho hano muri ino nzu ati naba muri kumwe ntabwo mbizeye azimukureho burundu buriya birasa ni n'urumara azaziguha romara azaziguha ariko nabonye arizera cyane motifu no kumenya isuza karona shyizemo ahubwo papa niwe yakoze ikintu nkakiriye ubugomba kuza imbere mama niba uje no kubimubwira tubwika n'inshuro ya mbere uje kubimubwira ukabimubwira ariko umubwira uti ubuzima nyine no kubimeze ariko ugomba kubaka bikagenda gutya bigakomeza nkumugira inama yo no kuba yasenya ariko wowe uraza ubwira umuntu ikintu umeze nk'uri kumusenya ikibazo nyine ni uko mbaga ndi kumva umunwa kuri kundya nkavuga se nareka kubwira umuturanyi wanje amakuru meza aryoshe nka kuriya kandi uri kubyumva kubona umugabo ari guca inyuma umugore we nyine ni inkuru ishushe muri karitsiye uzi umuntu yayiryamaho koko yirwa urumva iyo nkuru iryoshye koko nenda ntabwo iryoshe neza kubera ko papa wawe arakubaganaga ariko ubundi nyine ariko niba ushaka ko nzaje ndabwira mama umwari ngo noneho ngo nuko zubakwa ngo guma mu rugo ndaza kubigerageza numva uko naravuga muganiriza nk'umugore mugenzi we mbwira ngo nuko zubaka uguma ngaha Rudovika azaje guca inyuma bishobora no kuba atari kuri ka gakobwa kitwa munyana gusa ashobora no kuba afite n'abandi bagore ndetse ahubwo n'ejo bundi wenda nkamubwira nti nkamubwira ko nanamubonye avuye muri santere afashe umukobwa ku rutugu guca noneho nkamubwira nti ariko nuko zubakwa niyo umuntu waba umubwira ngo ni uko zubakwa cyangwa se uko zubakwa niba abantu bafitanye ikibazo ari mu muryango ugasanga hari ikibazo ntabwo uba ugomba kugenda utanga guzinkuru ngo uvuge uwo uri gutanga byacitse kugira ngo babe bahava barwana banashwana mbese ni uko bubaka nta kibazo nanone nzaje numva nshaka nko kuvuga inkuru zisenya imiryango y'abandi nzaje ndabara kuva kuri rimwe kugera kuri gatanu ubwo umuntu naba ataramva imbere nimbivuga muzaje mwihanga ugenda ushaka ahandi yawe ugomba kubivuga ndagusabye sinzi ngiye no kukubonura aha ngaha mu rugo uza wikuru hano mu rugo uvuga ibintu by'amagambo si byo simbikubwiye si ubyumvise sinzongere kukubona wayaje imbere ya mama
ufite ibuzi ryinshi. Sinkubwize ko ninzaje numva bigiye kunshika nzaje ndabara rimwe kabiri gatatu nkagera kuri gatanu yaba atarambye imerega ita mbivuga. Niba wumva umuntu mukurya uzaba umubwiriza butumwa ujye mu isoko bigenda biri kuvuga. Niba wenda ukiri naha utarasubira mu mugi wowe uzajuriza twivuganire. Sibyo. Bivye ndakwiyemye nago navugana n'umuntu ugira mu ubundi umuntu hari ikintu yakubwira ukanakibika wowe. Ndabona ko none wambaye neza. Mariga nta yindi mico mibi byinshi nyuma nuko wenda ari byo umuntu abamenyereye n'abantu umuntu aba yarakuranye nabo cyangwa abantu umuntu aba yarahuye na wenda bakamuhindura ariko pe hari ikintu wavuze kare kirambabaza nta mico y'ubusambanyi ngira n'amakarabizi wenda inzoga zo ndasinywa by'ikigiye by'urubyiruko kandi nabwo gake ariko iramico yindi yo ntayo ngira pe wenda urambabarira nyine ukuntu wari wambaye pe nta kuntu waba ngo unambaye kuri atarindari nkake tuba twaravukiye mu itorero tukarikuriramo iyo ubonye umuntu umeze kurira rwose utangira ko ntegeza ko nuko navuze ntabwo navuze ngo ni ibintu Imana nyeretse navuze ko nyine ariko bitewe nuko nakubonaga ariko ngo rwose yasashimwe rwose n'inzoga rega buriya aba ari I Kigali ntabwo ari ukuvuga ko ariko kubera kukuba pe n'imbere ya maka ndarayira n'inzoga ndazireka peba abana bawe bambere urugero rwiza baranyakiriye bambere abavandimwe n'inzoga ndazireka pe rero kindi hari ikintu nashakaga kukubwira maka ariko nkabura kambaga nkubwiye icyo nshaka kukubwira nange mbere kubabwira pe nta kibazo nitwaye nabi imbere yawe ntabwo umuntu w'umukristo nakubwiye amagambo akomeye akomeretse umutima nini niri umutima wanjye numva narengereye ukuri kingufi yaba umawe yawe ngo ikintu nashakaga kubaza cyambere ntawe umaze igihe uhamenyereye ndashaka kubanza kumenya umuntu birasa yizera by'ukuri kuburyo ashobora kuba bira bimenyetso byose yaba yarabimuha ngo witwe umwari nabisigiye hari agakobwa kamwihambiriyeho katayobewe ko ari ikiremba ariko akemera kubana nayo kugira ngo akamukingire kibaho uwo kumwari mwari harya se umugore we umugore we babana nk'umugore erega baranyizeye wigendagake wowe inama nkubwiye wowe birasa kuba kwizerwa genda umwegere mu gutumva rero birasa kugira ngo nkore akazi kanjye neza ntazi ko ari bizamvangira niba ufite na kopi zose zimeze atazagira kuziguha muri umva kubita impfubyi wibwiriza kurira aho ngaho kopi zizakuzaho nanjye rwose ubu ngubu aho nirirwa negize ikizanga negize igisazi hariya meze mva uzi nyiri ibironda abantu bose bazi ko nasasa hari n'abashaka kumfata ngo banjyane n'indera nkabatera amabuye nkabananira ndacyafite uburenganzira ku makonte yanjye amafaranga yose njyewe icyo nshaka ni access kuri diplome yanjye nkashaka access ku bijyanye n'ibyo na deal turi gukina twumvikane sinshaka gufungwa ariko wankura mu kaga narangiza nkajya kukuvuga ubusubuzi ndi kugambanira birasa kandi azi ko turi inshuti birasa yazanye ibintu by'ubugoryi akwigira inshuti ntabwo yari kuya amafaranga cyo nzi icyo nawe azayama amafaranga kandi nawe azayama rero ni musema kweri nzaguha rutaya birasa mbo umva rero mbabwire tugeze ku cyiciro cya nyuma cyo kuba twakora ibishoboka byose cyangwa se tukiga ku gishoboka byose kugira tubone inzira biriya bintu byose bigomba kunyuramo kandi bikanyuramo neza nta muntu n'umwe ukoze ikosa kuri uwo mugabo n'umuhanga
nta muntu n'umwe ugomba gukora ikosa mu buryo bwose bushoboka. Murakoze. Mbabarire. Nuko we ntazi gusabye. It's okay, mama. It's okay. Koze. Mama rero hari ikintu nzi neza ko maka we yari amaze igihe agitegereje. Ariko byaba byiza musubirije mu maso yawe. Imbere y'amaso y'ababyeyi. Kugira ngo byibuze tubashe kubona umugisha. Kibazo. Maka ndabizi narakugoye. Ariko uburyo wanyakiriyemo wambereye imfura, wambereye inshuti, wirengagije uwo ndi we, urankunda wirengagije uwo uri we. Maka ndashaka kugusubiza urukundo wampaye. Kunda. Mona Lisa. Imbere yawe. Gabanya imikino mwana ntari ndabizwa utankunda kandi ngomba kubyakira nk'abana nabyo. So rero ntari ngombwa ngo ukiniremo gutyo. It's okay, Mari. Maka ntabwo nta kintu ukina nyumva imbere y'umubyeyi. Kandi ukunda. For me, and I didn't rero tugomba gukora uko byagenda kose kugira ngo tubone zira mpapuro zira kopi zose zisigaye ubashe kuzimukuraho. Icyo urakora ni iki? Ese uravuga ko flash wayitaye, uravuga ko flash wayishyize hehe? Biragenda ute kugira ngo zira kopi zindi zisigaye aziduhereze? Ariko inama nayimuhaye. Oya. Ko mwagiye mureka. Wese ni umwana. Ariko ubwo nubwo ndumwava ayobewe ko ndi gukora amafaranga. Ahubwo uzi ikintu ngenza kwa. Nzamugenza gake. Nishakana namusohokana. Urabyumva neza? Ese ubundi yarakize? Ibyo ari bigaragara yarakize. Ariko nyine. Abonye akaze. Ubu rero ikintu nzakora. Sumbi kubwira aka kanya. Uzi defagira? Azi kwizera cyane. Icyo cyo narakimubonye. Azi kwizera cyane, biroroshye azazirwa. Hari umwana w'umukobwa nasanze iwe nagiye kumureba. Mwereka ko muyigizeho dute akabazo. Ubyere byose nawe ni umuntu ashobora kuzagira uko bigenza ashaka kugira. Atari kara gakobwa kinze bakitwa karara kabaye. Undi muntu w'umumama ukiri muto w'agakaruko. Waba umuzi? Ntawe nazi. Ariko buriya njyewe buriya birasa ngiyeyo. Ntabwo yazimpereza buriya. Kubera ko yakwinjije muri diru. Ushaka gukurikirana kiriya kibazo. Umugenzi cyane. Nkamubaza. Ukamubaza uti ubundi wari wakuyemo kopi zingahe. Yes. Buriya nta kuntu njye yazimpereza. Ako kantu. Cyane ko uri umupolisi. Njyewe nkora mu nzego za Leta. Ibyo yakora byose namubwira ati njyewe ni njye wikurikiye mpereza kopi zose zasigaye ndebe ko zihuye n'ibyo buriya yanyeretse. Niki nkundira abantu b'abagabo
Erega ngiye nago nakuzanira umuntu wa fake. Kareka kongera mwana. Fata. Reko baha. None se hirwa. Nari ndi gutekereza. Mamukobwa untuze si wa mama Monica muracakunda. Mama Lisese. Ni Monica ta. Nyine wowe niko mwita. Twebwe Kigali tumwita Mona Lisa. Muracakundana se? Ase nibyo ngibyo ibuzanye koko birakureba. Bijyanye na Mona Lisa birakureba. Ibyawe na Mona Lisa. Nuko nuvuga ngo bishobora nko guhurira nk'ahantu nka guca mu mahuriro y'imihanda kubera kuri umvanje wabije yo bije yarantaye igera mu mugi niba wenda nawe na Mona Lisa mutabanye neza urumva hari ukuntu imitima zacu zibabaye zishobora guhura sikaje zirabwira na magambo y'ibihozo umutima wande nandi uhura wange nuba uhura se umutima wahirwa na Fifi ah komane yange hirwa na Fifi hirwa nano ubwo bijyanye hirwa na Fifi baba ibyo ngibyo ni ibintu bidashoboka none se ubu ngubu niki kizambuza kuvuga zira muri z'ababyeyi bawe kandi nawe udashaka kunganiriza rumba na mugabo uri mu rugo iwanje nawe ntabwo ushaka kuzajuza ngo twiganire na Mona Lisa ntagahari nk'uko bivuze none ubwo urumva bitaba ari byiza bigahura nyine baje turaganira nkabona n'umwanya wo kugira ngo ibitekerezo byo gushaka inkuru zisenye urugo rwa mama na papa wawe zibe zigiye ku ruhande Umuriza ukumva ukunda gukana kenyetse ahubwo ngiye ntibajije se nimwe muyikore ino je cyane twe tuyikorera kabisa ahangaha rwose reka mubwize ukuri buriya kuva mu marwa irahagera muri uru rugo ankorera udushya twinshi nagiye kubona mbona akozeje yasije wakoze n'ibiki ngo harimo igisheke ngo harimo ngo imineke ngo sinze mbona azaniye ji imeze uko nguko urakanga ukumva kakuguhe neza hawe je neza nzanzaba kumuzajya munyihera ewa niko bimeze kabisa amarwa yarase bugeze ubwenge bungana gutya cyane nabonye azutuntu twinshi ndashaka ubushize yaje kunsuza nkabana n'umuntu uraho umuturage utabira utuntu mutungu bafite utuntu twinshi babarize so uwo muriya rero mu impamvu nari nguhamagaye nkeneye amafaranga ngira ngo urabibona yuko maze iminsi ntari gukora akazi kanjye karahagaze kandi ndashaka kongera gukora rwose kandi nta n'igice cy'icumi nsigaranye kuri banki none se birasa kurenze kuri umu amafaranga ubu ufite amafaranga byagenze bite none se mu bibazo byose naciyemo ntubizi koko mbere iminsi yose maze nakora noneho hari uwo bita Gakiri yaragiye arampemukira anteranya n'abantu akazi kanjye karapfa neza burundu ngo ndashaka kongera gusubira mu kazi ariko ngeneye igishoro byibura ine miliyoni eshanu yego miliyoni eshanu rwose nazikoresha nubwo ari makeya ariko nagerageza nkayakoresha gusa mbahora kwari menshi ndabizi nyine turi mu bihe bitameze neza muri iki gihe ibintu byose bisa nkaho bitagenda neza nawe urabizi unakurije nawe ibyo ukora bizinesi yawe uburyo byagiye bindi ukora bibonye ariko miliyoni eshanu ni menshi pe ntayo mfite kuko ejo bundi nari nyafite na miliyoni 20 munangira akabanza hari hakurya ndagira ndakishyura kandi birangoye pe keretse basi nagurisha iriya modoka yanjye nkayaguha kuwicaye kuko mfite akandi nagendamo iriya nayigurisha noneho wazanyishyura nkongera nkawe ntabwo nageze aho rwose namugurisha imodoka ugendamo so nari mfite akabazo ubundi kanakomeye umva niba wumva ushaka inkuru gutanga inkuru ujye ugenda ujye mu isoko ntabwo uzabura ubwira n'abahisi n'abagenzi uzajya ugenda ntabwo wabura uwo muganira ariko hirwa na Fifi ntabwo bishoboka rwose ntabwo biri guhura ntabwo bishoboka none waje urarya mukankumbura wabigira gute kereka warandogesheje ndabona abyemera niba hano muri ikarikiye niba uzi ko hari ahantu hari umupfumu uzagenda ujye kundogesha ariko ubwenge bwanjye utabuhindukije ntabwo ibyo ngibyo bishoboka nyamara nshobora kwigira inzozi nziza ukandota izo nzozi zigumanire pe izo nzozi zigumanire rwose sibyo gusa icyo nakubwiye sinzongere kubonana na mama ufite ivuzi ryinshi sibyo
ndagerageza ko rinzaje ndakona mu mubona nzaje ndagusuza. Ajunse ubuzanye nikomeza. Tunaganire nkaguca. Nkaguca. Bifinga ugiye. Irga uziye ko ndi kumva umutima wanje hano ari gutera gutya. Gute. Ese buriya. Ubundi bino bimbaye ni gashamura wenyine washagura uratuma bimbo. Koma bivimba bari ruvaho ugende. Uziko ngiye twahuye ndakayoka bugiye. Mbabarirugiye. Umbaze koraho hano kuri guti babanje kuri kugira ngo pi. Bakare kutarekare. Umukanye tugumanye watangira no kona natangira no guteransipira. Ico kere cyaje hano mukwa. Ugira gute? Gutaransipira. Kugira? Gutaransipira. Efe genda vanga. Ari umuntu rutageraho ariko se ariko amagambo yanjye none usubuki yuteyirwa ko byari bigeza biryoshye ndagize gutya mfata amafaranga ya banke miliyoni zigera mwisha ari inzu iri muri credit ari ya etage ya indi yo yireba nyine yandi mwatuye n'abutse mu mbere iri muri credit hari naho rero mama yabaganye nari ho twavuke ari ho twakuriye kwa papa nyine n'ubundi naho hari muri kredi nagize gutya mfata imitungo yose oya ariko wakoze ikosa niba utufata imitungo yose ukashyira muri kredi kuko business ishobora guhomba kandi ikintu washyize muri banki 75% ntukajye ukibara nk'ari icyawe ubuto nibura nka 25% yonyine hari wakoze ikosa ugomba gutanga wenda yari yataje wenda ukanatanga hariya mama wawe yabaga ariko hano ukarizavinga kuko nakoze ikosa nyine ubwo ngubwo ndabikora bigenda gutyo kubera ni muri cyagiye gakire yari yarampumbeje yajya mu nda yagafata amafaranga abone yakuye amafaranga kuri banki yawe ahubwo uretse gakire ubuze igitekerezo kora amakuru ufite ko yakanye mama wawe kandi mama wawe akaba afite imitungo ari umukire ni gute ushobora kuyakana umubyeyi ni ukubera iki Karine namenye amakuru ko ari mama wawe kandi uri muri amwe yakana kandi Karine ari mu bantu bafite amafaranga n'imitungo aho kugira ngo rero ushyire muri risk kuki utakwera mama wacyo ukamubwira ikibazo ufite ko atabyanga umwana wawe muri umubyeyi wawe ako rero ngiye ikibazo rero buri ya docteur nuko tutigiye tubiganiraho ngo tubone n'umwanya wo kubiganiraho nge ntabwo nemera ko Karine ari mama rwose ntabwo mbyemera nimba nkubwire Jina kujya nemera kari mama. Umva nkubwire birasa. Umva nkubwire. Karine ni mama wawe. Utazagenda kwibaza wagi wahuye nabyo ibyo byanyuzemo ngumve kuri ya uriya domina akomeje kugenda gupfundikiranya mu bintu kuko makuru yose ndayafite ariko Karine ni mama wawe. Ugomba kwemera mama wawe kuko nta kintu kirutanye na umuntu. Ngo akaburane kaboneke ni nyina w'umuntu. Urumva ibyo bizo byose ufite byo guhangayika ntago domina bikemura nta na so ufite ngo azabugufasha uri hakana umubyeyi nkuriya ufite ubushobozi ungana kuriya wakumva kugutega amatwi ndetse niyo mitungo yashyize muri banki kayine yigombora ndabizi neza na business igakomeza urumva neza reka rero kwihakana amaraso yawe ibyo urabizi ko ndi umuntu ukubwiza ukuri ndi shuti yawe wende byo bandi ntuzabyumva ariko kano kanya yahoze kunyumva umve ko Karine ni mama wawe cyangwa se niba wumva ko ushaka kumwihakana nta maraso yawe wakwihakana bura nafite intimbere ugomba kumubohora afite intimba ikomeye afite imitungo iri muri Rwanda za rubanda ku ruhande ku mihanda namenye ko n'umugabo wabana ubwe ariwe mwakoranaga yamuhaye amafaranga yose arayahomya ari amafaranga yaryaga nkaho biga muri make umugabo we asa nk'utatekereza ararya amafaranga nyine nkaho atazi imvune zayo ariko ku bitekerezo byawe n'uburyo Karina kwiyumvamo ukwiye kumuba hafi hariya amafaranga kugira ngo akomeze aribwe na za rubanda ukayafata ukayakoresha n'iryo deni yagufasha kuryishyura na business ikarandinga igakomeza reka rero kugendera muri ibyo ngibyo kandi nyumve pe nubwo ndi kurira ariko ndishimye manuka babare
ntabwo mbabaye amarira y'ibyishimo ndakubwiza ukuri pe wareze neza ndabizi wareze umuhungu uzi gukora ufite indangagaciro ibyo nibyo mwagiye muzi ariko nzi neza ko niba hari umuntu wagiriye umugisha ku Uwiteka ndimo maka rero nk'uko ubibona nyine ni mwiza arakubereye mu mwana babasigaho ndikubwira umukobwa wanjye reka mvuge umwana unyumva ni umujyanama mwiza ni inshuti ndabizi neza ko igihe cyose uzaba uri kumwe na maka nta rira rizatemba ku maso yawe y'umubabaro kuko gutyo umubona niko na papa we yari ameze nzi neza ko muzibera muri paradiso kuko umuhungu wanjye aracyafite wa muti rw'aba bandi babeze bo muri ino minsi ntabwo nashidikanya umwana wanjye rero umuhungu wanjye afite ukunda mboneze kandi nyine ahantu muri kujya nawe hasi urubyiruko mugushwa n'ibintu byinshi hari igihe muzaba muri kumwe wenda mwasohotse imibiri yanyu irakora ariko icyo gihe maka umwana wanjye uzamube hafi ntibakube hafi iyo umuntu asambaye atarashakana n'undi bakabana mu rugo barasambanye imbere urugo ruba rwubakiye ku muvumo icyo kintu uzakitwararike kandi kiriya cya Imana yanacyanga cyane ikindi uzajya umwubaha mu bantu kandi umwubahishe kandi nawe ni uko nanjye byinshi byakubayeho ntazi ariko aho tumenya ni ubu ngubu ngiye kubera mama wawe kandi birengagiza ibyarangiye ahubwo tumbire imbere nzabihutira uko mbishoboye imana yawe izaba imana yanjye maka ndabashyigikiye nk'umubyeyi kandi mama mwese bakibyeye uzabanga nzamwanga kandi uzabakunda nzamukunda yarakoze mama wagira ngo bamwe mu bamarayika bo mu ijuru uzi ikintu nshaka kurenzaho nanjye mumfashe dushime Imana kuko niyo ikora byose ni nayo itanga umugisha rero nyuma y'aka kanya ndumva nabasaba ko twakitegura tugasohoka tukica ahantu heza tugasangira kubera ibyishimo dufite uyu munsi erega maka ikimana afatanije nta muntu n'umwe niyo wakitambika ahubwo wanahakwa urutumaka kanduze ugira vuba nk'ubwo ugira vuba uraguma wambaye gutya mafi uramba ushaka ko tukarekare wambariye ikanzu pe kuno urasa neza nanjye ngiye kwambara yaba kuyarize Vanessa, I love you. I said, you know, I see you come on quite a Mama, now we have a tongue as a pig. Mama, we. I almost did a woman in the mamma. How got in you now? You only sabotage a mutco with a tarini. Take a stomach. We'll go in and we'll call Gavaraz. No kugira neza ngo banyemeze nyine manika amaboko mavi birasa ngo burya yarafite umugore wa mbere hajye utatawe ubundi ibintu papa azadukururira urabizi wowe uri gucurikiranya ibintu none se ni gute wambwira ngo birasa yarafite umugore kandi ari ikiremwa kandi mubwira ko nanjye uwo mugore namumenye amageze yabanje kubanaho n'undi mugore ariko rudafite umugore mwiza cyane ariko umugore umeze gutya wa marere pe ntabwo bari gushobokana kuko birasa uburyo yitonda n'uwo mugore we mama mugore nawe aza mu nzu tubaye abagore bangahe mu nzu bane urwo rugo rero rutekerezeho
urutekereze byari umuriro ariko ikintu babizi se ko indo twita atari yabirasa bari babizi se se babizi ko umuhungu wabo afite ikibazo ariko ikintu cy'imana imana yo mu mana ko batana kuroze ngo bakwice bamurasira ubusinda yanjye irinze hafi nyitwise igihe kinganuta yarengeje amezi 9 mana kubwiye tuza nkubwire ibintu nibirebire hayo twabagore bane mu nzu iratagenda amagararo pe kuko iyo birasa minduka wari kumva nari kwiyahura nari kwiyahura ibyo byose nabibamo ndavuga ati ntamavuga kugutera agahinda nkubwire ibiri kumbaho rero niyo mpamvu nkubwira ati ibintu byo kubifata tukandakarira nago mba noruhe habe na gato ibyo bivuyeho banesheje umutwe umugore ngira amahirwe aragenda dusigara turi batatu mu nzu banesheje umutwe none numva neza ndasaze bavuga ati nabona agaruka mu cyaro ngira utya ndagenda sinjya mbura abancumbikira simbura abagira neza noneho ncumbikirwa n'undi mugore yego uwo mugore noneho nsanga zikanye nandi na mabukwe ese mbaza ngo umugoreze umugore niwe mama wa Rumasa nyirizina nyina nyanyina ntabwo ari we babana ngo mani mbese ibintu ubundi wagiye gucumbika kwa nyoko bukwe ntabizi utabizi ariko nyine ndyari ninga maraso ibintu by'amaraso birakubira nyuma nibwo rero naje kubimenya byose arabinsobanurira ambwira ukuntu nyine birasa ari umwana we ariko kugeza ubu ahubwo ikintu gitangaje mama wa Birasa ibaze ko kugeza n'ubu Birasa ataremera ko ari mama we kubera iki umva mana aramwinginze narakubitirije ndamubwira tugize amahirwe mu myaka ufite ugukunga n'uko ubonye umubyeyi uramwihakana ngo gute mama wa ntaye nyiri muto ibikini biki ariko ubwo nibura yamutaye kuri uwo uba mu rugo ma numbaze ngaho ngo ubwo ma bukwe se ubwo ni ma bukwe atari na ma bukwe ariko ni nyoko bukwe burya niba avukana na nyina ni nyoko bukwe da niyo yaba ari we wareze umugabo wawe cyangwa reka nkubwize ukuri namye ntekereza yuko Domina tava mama wa Birasa kubere ku mutima ngira mama uriya mugore ubwo Domina ni uwo ngubo mu uwo wita mama wa Birasa atari mama wa Birasa ariko ndamwanga ndamwanga Domina reka nkubwize ukuri ubundi sinjya ngira inzika pe ariko uriya mugore simukunda narubwo nzi ko nzigira mukunda ahubwo mama kuzi ibyo bintu ndibuka umwari Oh yeah, we need love. Oh yeah, we shuffle up. Imanira kosi. Hey, when you say, "Mwanzima wababaje," Imanira kosi.